Umva. Ndakwiyamye n'undi munsi. Hano si mu kabari, si muri hoteli nk'uko bivuze. Ngo? Ukurwa nyashya na gaso. Nyashya baravuga ngo amazi arashyo ariko ntiyibagirwa babo wambeho. Nyacha, kipu kuchina na suwazi, chango ni mulichi ya wae gusa, kufanya ukuna na gafu. Kasichi watawe, mutuwe chango wa sasa. Juse ni nubi kugiekani. Yasha, wita mtaza kwa mnuzi guiti chizimu. Kasichi, labona watawe. Jesu bivanye nyacha kanwibira kabanga byavuzwe biramutse rukura Kose niko muhi niko munuza wahagira wiruka amasiga amana ushaka kuncaho kandi dufitanye gahunda niko kakashinda kakarinda zisomanukanye uwo mwana useze ariko acha kubiryara reka da size nyina ari kutumugaburira ariko iyo dutinda gato gato sha tuba dusanzwe umwuka ushize kuko yaratangiye kumuramiza amazi ahubwo se radufaranga ubonye kuturiye ikintu twajyana umwana kwa muganga Amakuru amakuru. Sha makuru ni mvange kabisa. Mvoma hena piti yanjye. Ndabona isosi yanjye igiye kuba mwinshije. Ariko siko. Nagiye kumva gashu. Ambashije arini. Byancanze. Ndacanganyukirwa. Kigose. Imana yamugishije. Nawe rakabwo ngo arini. Ubu ngubu ndibaza ngo gashu aramutse avumbiye byanjye na arini. Niki cyakurikiraho. Kusinge simbyumva. Ariko nyashye kugeza ubuno n'ubundi sindumva ikintu ushaka kumbwira rwose. Nkigira neza numve icyo ushaka kumbwira ubundi. Bimeze bite? Yashyano ngo ni data wacu Pascal koko live mu buzima bwanjye iteka ryose no guhora mvangira antesha umutwe hahandi muka takifuza ko nta n'ikintu nakimwe nageraho ariko age nge uretse musaza wanjye naramukashe ndamubwira amakosa ye yose sha ukuntu ajya mu bagore ukuntu ajya mu nzoga ukuntu asesagura umutungo uretse nareba nabi sha icyo nzi cyo musaza wanjye nawe ndamwizeye natamwangaza Simbizi. Ndabimubwira byose ku murongo. Tata wacu afite ibibazo. Ngo mwana wanjye, ubundi se ku murongo watuziye.
ariko reka gushira mu nzu ndabona hano hatangiye no gukonja ngire n'utundi turunwa kaguruka neza utagwa Mahina ndabizi neza ko nshobora kuba nakubwiye ko ari umukobwa mfite hano mu mujyi ntereta yitwa Gaju Gaju rwose ni kuko amumbwiye yagize gutya arampamagara ansaba kumusura ku kazi nagiye ngeze ku kazi ijambo rya mbere yanyakirije yambajije ngo arinde uramunsi byancanse ndacanganyukirwa Imana yamumbishije nagiye kubona ka gasaza bakorana kaba karaje karantwaga naho ubundi nari mataye isaro pe nari mataye isaro ariko nanjye ubwanjye ibyo ndi mucuwa kuba nkabizi yaba baba ariko reka nkubwire muvandi kugeza na n'ubu ntabwo uramenya ko ibintu urimo ukora ari amafuti kwe kubizi ko ufite umugore mu cyaro ukaba ufite n'umwana watuje ukabitaho ugashyira agapira hasi ugatuza ukarekana n'aba bakobwa bo muri uyu mujyi ubona batazagutesha umutwe kwe bazatuma usarada ubu tuzongera guhura wasaze uri kwiruka watuje ntabwo ariko muhe barabivuze abagabo b'imbwa baragwira ariko nk'ubu nyacyo ahari abumva yarabyaye urura ni umubyeyira akumva akubwira nshyira haruguru kwa wa mugabo Rudoviko urumva na hariya epfo kwa Damascene Rudoviko ampaye ibihumbi bibiri nuza wa mugabo Damascene amunota y'igihumbi nanjye ngewe tumwe nari mfite ubwo rero njya tugira uko tubigenza niwumva se ahubwo koko ari abagabo ntihapfa abantu ahubwo reka tugende hakiri kare tumujyane kwa muganga nkaho dutinze yaduca mu myanya y'intoki ariko wahi twagenda twagera dute nabanye n'imbwa nyinshi ariko nayo ni umusega nuri umushyire mu zindi mbwa ahubwo we tugende witinze nyarusha tugire tugende Slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love Makuru yawe se gasiki? Byiza None se kutugendereye ukaba utarusanzwe utugenderera Aho ni amahoro? Ni amahoro masatu, simbye ko ari kwa kuri umuntu aho yumva kumva undi Nkabura ngo reka musure Ok, ni karibu ngwino dusure kumarira iki cyangwa se bigufasha iki mu buzima bwawe bwa buri munsi usanga rimwe mugenda mukwirakwiza amazimwe n'ubugambo bwanyu mu baturage yemwe ba agiye hera bitewe cyawe ni byiza Nikuta mumara amezi atatu yose mutanyishyura amafaranga y'inzu yanjye. Iki ntabwo ari ikigo cy'impfubyi. Ndabyumva n'ukuri. Ariko munyihangane. Mfite ibibazo byinshi cyane umuruhu urandembeje. Umugabo yarantaye, umwana wanjye yararenze ari hano mu nzu araryamye. Noneho ikindi kiyongeraho si ukwanga kubishyura. Ahubwo nuko ntarabona ubushobozi. Ariko munyihanganire. N'iminsi mike amafaranga yanjye nzayabasubiza. Nzayabahereza nimugire ikibazo. Eh, sawa. Ngo hari ukwezi kumwe. Nzahagaruka ahangaha nsanga amafaranga yanjye yabonye kuko ndayakeneye. Kanigendere nzaza aha ngaho wayabonye. Murakoze cyane mubyeyi. Mvagaje kubaza ibi ngibi.
kugira ngo njye namwerekuza amazina nk'uko ubivuga. Ndahamya neza n'umutima wanjye ko ikipe uri gukina nayo utayizi. Ibyo se by'amakipe uri kumbwira byo ni ibiki? Ko numva uri kuvugira mu migani nka Yesu. Umva, Kinyarwanda uravuga ngo umwana w'ubwenge yumvira mu rusaku. Icyo nashaka kukubwira, uriya nyanshi ubona mwidegembyanya, naguze ikimwihishe inyuma. Nawe njye ndi kwihuta, mbaye ngiye. Irya ni iterabwoba uri kunzanaho, cyangwa nawe wasanga uri muri ba bandi bagenda basenya urukundo rw'abikundanira. Umva Mahina, uri inshuti yanjye, ariko urampunda sinoga. Kuba mfite umuryango ndabizi kandi ndanabyubaha, ariko kugeza aka kanya icyo nshaka ni ugufata kiriya gikobwa ngo ni gajo nkagikokora ku buryo nta n'urwara rwo kwishimisha gisigarana. Turiya dufaranga twose kiratana, iriya mitungo mpaka, iriya mitungo ya se ikazasigara ari iyanjye. Icyo nicyo nifuza. Nyuma y'ibyo ngibyo nzamureka agende, ubuzima bwakomeze bwendereye. Ni akazi kawe gusa kanigendere, ariko baravuga ngo niwirukankana umugabo uzasiga imbaraga zigusubiza inyuma umusirikare. Ntago nizera neza ko ibintu uri gupanga imipango yawe ariko izagenda, nta garanti ufite, ariko bizakubaho uzirengere nk'umugabo nyine. Ubwo niko wabibonye, niko wahisemo, niko wahisemo. Gusa ntago ari byo. Ariko mana yanjye ibi ni ibiki? Aline namubajije ku bya Nyashya ariko bitaragenda, none ndebera na Gasikiri naho bahakibimbwiraho abica mu marenga. Ariko ibyo ndimo ubu ndabizi, nyamara ibi bintu ntago ari shyashya, hari ikibyihishe inyuma. Ariko sike naho byaba ibitambo kugira ngo ngiye ndeke Nyashya, ntabwo namureka. Umva, niba n'ibitambo by'amafaranga nzemera mbitambe, ariko sindeke Nyashya. Umva Mahina, icyo wamenya cyo nuko niyo byansaba kuka kanyuma aka kandi k'umusirikare nzagakoresha, ariko iriya mitungo gaju yirirwa yigaraguramo ntagaze agaciro kayo mpaka ibaye iyanjye. Iyo niyo papasi yanjye. Bizaguhira? Bisampira ndabizi. Reka nigerere, bizaguhire. Amahoro, amahoro. Ariko gaju kugeza na n'ubu ntabwo urumva ko wakitonda tukajyana mu mujyi. Reba nk'ejo bundi ibintu wakoze turi mu kazi wazanye abasore nakuvugisha ukanyikaza, koko ntabwo watuza ngo tugenda. Ariko na n'ubu ntabwo urabona ko ugomba kundeka ngatuzwa, reka kuntera stress. Ubu ntabwo wareka ngo ntuze nibura n'isaha n'imwe cyangwa isegonda na rimwe ukandeka genyine, ukareka kumvangavanga mu buzima. Yamisheri vinikira kaju nese kurira habaye iki? Ntakibazo, ntacyo mbaye. Mushiki wanjye habaye iki mbwira? Ndi musaza wawe ndagukunda, habaye iki mbwira? Humura kurira mbwira. Basi gaju wacecetse ukakira musaza wa Yobage ukanareba ko hari ikintu kiri mu nzu ukamwakira, urumva ibyo ari byo wagakwiye kumutura kuko by'amaribyo wakihanganye ukamufasha. Umva ndakwiyamye, wese wamwakira icyo gikapu cyangwa ukagenda ukanamwakira niba wumva umubabaye. Ibi ni iki gaju? Mumbwire Pascal bimeze bite? Kumva nta mwuka mwiza uri hagati muri mwebwe, byagenze bite Pascal? Mbwira gaju.
Gira, mumbwire ntago mbyumva njyewe. Kuburyo nazaho kugira munyakire neza mukariba na gucya. Nta mwuka mwiza uri hano mumbwire bimeze bite. Gaje umbwira. Urasa kiki? Urasa kiki? Urasa kiki hano? Urasa kiki? Reka mbanze mbaza bakuru. Ko bari ubyemere. Vayo. Kambanze mbabaze rujanjari wapfuye ibi murabyemera murabyemera uyu muntu koko yego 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 ngausa ausika wongabo sikaho sikaho ngausika wongabo aho isarabo yego kumbe nufutu mboba ikara wongabo ngaho mukobwa cyangwa umufuragiro ciremo hano ciremo rimwe kabiri gatatu ngaho mukobwa urimo urashaka iki urimo urashaka kudufasha iki